making online purchases and having one banking delivered anywhere in the country is possible for people in Rwanda if they have access to the internet. However, there are those who still do not know how this is possible. Njya mu isoko nkaba ariho ngurira kuri internet njye ntabwo mbyinjiramo kuko ntabwo mbizi. Twavuga ko ari ibintu bitamenyerewe cyane muri community y'abanyarwanda cyane ariko kubera ko iminsi igenda ishira bagenda basobanukirwa kurushaho aba banyamahanga cyane bo bakunda kwikora ariko n'abanyarwanda ndabibona barabyishimira cyane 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 kuri batwariraho bari ni service nziza yoroshye bitwaye igihe gitoya kandi bifasha n'umukiriya akabona icyo ashaka aho ari guko uko bikorwa baraza bagafotora ibintu bo bakabishyira kuri internet umukiriya asuye email yanjye agasura shop yanjye ahita bibonamo na address yanjye yose birimo cyangwa akaba contacta bakamamagara bakabaza ko icyo kintu kiri muri stock umukiriya akaza akagifata cyangwa bakaza bakakijyana bagagishyira ko icyo kintu kiri muri stock umukiriya akaza akagifata cyangwa bakaza bakakijyana bagagishyikiriza umukiriya uba ukanzanira amafaranga kubera yuko uburyo bwo kugura online bigufasha kugabanya igihe wakabaye ukoresha ujya gushaka shop runaka ahantu iri ikindi iyo abakugurisha bafite uburyo bwo kukurindira umutekano w'amafaranga cyane cyane ni ibintu ubundi bitanga umutekano w'amafaranga cyane ntabwo ufite risiki yo kumara gutwara amafaranga yawe uri kugenda mu muhanda ntabwo unavunika cyane ugendana amafaranga kubera icyo gihe ukoresha amafaranga ufite muri ahantu ho bacururiza hatandukanye ariko byose barabishyize ahantu hamwe Websites set up locally are now taking advantage of the growing demand of such services, providing more and more shops in Rwanda with an online presence. Yann Quinter represents a company that specializes in this type of service provision. He says since they began operations in Rwanda, they have helped bring together up to 800 sellers and buyers. Twatangiye mu kwezi kwa 12 k'umwaka ushize abantu batangira kuvuga bati ni bwa bwesikoro bujya buza bw'i Kigali ni iki ariko nyuma y'amezi nk'atatu ane abacuruzi batangiye kuzaho ubu tuvugana dufite abacuruzi barenga 800 bari mu ntara zose ariko cyane cyane nka 80% bari i Kigali abandi bari Musanze bari Muhanga bari Rusizi bamaze kubyitabira cyane kuko barabona ko abajene baragura ane abacuruzi batangiye kuzaho ubu tuvugana dufite abacuruzi barenga 800 bari mu ntara zose ariko cyane cyane nka 80% bari i Kigali abandi bari Musanze bari Muhanga bari Rusizi so bamaze kubyitabira cyane kuko barabona ko abajene baragura abantu bo mu ntara basigaye babasha kugura ibintu by'i Kigali batuye bazi naha turizera ko bizanarenga bikaba n'ibihumbi bibiri ahubwo mu gihe gito kiri imbere amabanki hafi yose amaze gutanga ubwo buryo byaba ari mu bijyanye na mobile banking internet banking byaba ari bijyanye n'aya makadi payments amakadi ya visa n'andi makadi yo kwishyurana ari international umuntu ashobora kubona mu gihe uyifite ukagenda ukabona igicuruzwa kiri ku murongo wa internet ukaba wakoresha iyo kadi cyangwa telefone yawe ugashobora kwishyura ibicuruzwa umurenge sako ashobora kuba yagura agahaha akoresheje uburyo bwa internet aho niho tugana 71% of the 11 million people in Rwanda have mobile phones, the smartphones, which means they can use the internet for transactions. And this is seen as a starting point in boosting the use of ICT on a larger scale in the business sector. Sergeant Hoyle, Rwanda Television News.